neza gukurikiraho ibiganiro bya televiziyo Rwanda ngewe ndi Fiston Felix Abineza ndaje ngo mbagezeho amakuru ari kuvugwa kuri uyu mugoroba tujye guhera mu nteko ishinga amategeko tubabwira ko kuri uyu wa mbere abadepite batangiye igihembwe gisanzwe cya mbere muri manda baherutse gutorerwa mu kuri uyu munsi bakaba basuzumye ishingiro ry'umushinga w'itegeko ryerekeye igihombo cyoroheje ku bigo bito n'ibiciriritse mu Rwanda ibigo bito n'ibiciriritse bifite uruhare rukomeye ku musaruro mbumbe w'imbere mu gihugu kandi bibonekamo amahirwe menshi y'akazi ku kigeranyo cya 98%. Uruhare rwabyo ruri ku kigero cya 55% ku musaruro mbumbe w'imbere mu gihugu kandi bikoresha abanyarwanda bose hamwe bari ku kigero cya 41%. Itegeko ryerekeye igihombo rikoreshwa mu Rwanda ntirikemura neza ibibazo bijyanye n'ibikenerwa n'ibigo bito n'ibiciriritse gihariye kubera impamvu zirimo ubumenyi ndetse n'umutungo bikeya. Ibigo bito n'ibiciriritse byinshi ntibifite ubumenyi n'umutungo bihagije byafasha mu guhangana n'ibibazo biriho birebana n'igihombo bahura nabyo. Iki kibazo rero ndetse n'ingingo by'umwariko akaba ari byo byagarutsweho cyane kuri uyu wa mbere ubwo hatangizwaga igihembwe gisanzwe cya mbere muri manda abadepite baherutse gutorerwa. Mu yandi makuru tugiye kuyavugwa mu buzima mu gihe hirya no hino mu mujyi wa Musanze hakajijwe ingamba zo kwirinda icyorezo cya Marburg cyane cyane hatangirwa serivisi zinyuranye hakenewe kongerwa ingufu mu nkengero z'uyu mujyi wa Musanze kuko haraho usanga izi ngamba zidakurikizwa uko bikwiye nk'uko binagaragazwa na bamwe mu batuye n'abagenda muri uyu mujyi wa Musanze by'umwihariko mu nkengero zawo. Ibindi kuri iyi nkuru reka tuyibaze Barushimana Pio. Muri gare ya Musanze abaturage bashyiriweho uburyo bwo gukaraba bakoresheje amazi meza n'isabune cyangwa se umuti wica udukoko hand sanitizer. Abaturage bavuga ko bumva neza uburemere bw'iki cyorezo none ingamba zo kukirinda bazigize izabo. Bari kuvuga ngo kiri kuzana umuriro mwinshi cyane ngo nuko ngo umuntu ngo agahinda umuriro cyane. Ariko tubwira ngo gukora isuku gukaraba tukagira isuku ku mubiri wacu tukirinda no kuramukanya byose ni ukurikiza amabwiriza tugakaraba intoki tukirinda kuramukanya duhoberana duhuza iminwa abasore baragusomana babe babahagaritse bareba iyo birerekera inkumi ziri gusanga kabizo zibe zihagaze zireba iyo biri kwerekera. Umuyobozi wa gare ya Musanze wakagabo Dane avuga ko hari andi mabwiriza bahaye abayobozi b'ibinyabiziga cyangwa se abashoferi bagomba gukurikiza ndetse dukangurira n'abashoferi batwara imodoka aho bagenda bacamo abantu hirya ya gare bagomba kuba bafite sanitizer kugira ngo umuntu ujya muri gare abashe kuba bamaze kumukishyura sanitizer ku ntoki abone kwinjira mu bandi. Mu mujyi wa Musanze hari urubyiruko rw'abakorerabushake rurenga 400 ruri mu bukangurambaga bufasha abaturage kwirinda icyo cyorezo. Hano dufite ikibazo cy'uko ba bantu ubona banasobanutse babyumva usanga nabo mu by'ukuri bari mu bantu batabyumva neza ariko turahari nyine nk'abakorerabushake n'urubyiruko rw'abakorerabushake kugira ngo dukore ubukangurambaga dufatanye twese nk'abanyarwanda kugira ngo iki cyorezo tugihashe cyane. Mu bisanzwe ubundi urubyiruko ni imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba, so twe nk'urubyiruko rero nitwe tugomba gukoresha imbaraga zacu kugira ngo haba barumuna bacu bari ku ishuri bige neza, haba ababyeyi bacu bajye mu kazi amahoro, bagaruke natwe basize mu rugo cyangwa natwe twajyane, twese tugaruke nta n'umwe so n'igihugu cyacu kigume gikore nagiriye ibintu byongera kuba uko iki cyorezo tugifatirana niko gishira kandi ni cyorezo wakirinda kigashira. Muri za farumasi ngo imiti yica udukoko hand sanitizer iri kugurwa ku bwinshi kandi abazikoreramo mu gihe baganwe n'ufite ibimenyetso bisa n'ibya Marburg bari kubigenza batya. Kubera ko kino cyorezo mu minsi ya mbere iyo kigifata umuntu kigira ibimenyetso nk'ibya malariya, hari abantu benshi iyo yumva atameze neza hagiye ashobora kwita muri farumasi akumva yahita agura imiti ya malariya. Iyo umuntu ageze hano rero wenda afite nk'ibimenyetso tubanza twamenya amakuru ye tukamenya wenda ahantu ashobora kuba yaranyuze tukamenya isitori ye wenda ahantu hamaze iminsi n'ibiki byose, nyuma yaho twakumva afite ibimenyetso tukaba tukamugira inama kujya kwa muganga akarinda ibimenye neza niba ari malariya
cyangwa se wenda akabagira bamenye niyo ibimenyetso afite kuko bigaragaza ko ishobora kuba ariyo ndwara ya Marburg bikaba ngombwa ko bamufatira ibizamini bakamenya niba ariyo koko cyangwa se ari malaria nubwo ku bikorwa remezo bihuriraho abantu benshi hari ubwirinzi bufatika siko bimeze mu makaritsiye hake hari kandagira ukarabe nubwo hari n'izidakora aho hose ngo niho bagiye gushyirwa imbaraga nk'uko bishimangirwa na Ntambara Alan umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhoza rero twatwibanze ku amahuri abantu benshi ariko dufite gahunda ko dufite abisi volontaire benshi ko no mu tundi tugari cyangwa se n'ubundi byico bitegereye umujyi ariho naho tugiye gushyira imbaraga kugira ngo abisi volontaire bakomeze bakangure abantu aho twashyizeho gahunda yo kugenda dukangurira abantu ko ku mabutike ahantu bacururiza bagenda bashyira kandagira ukarabe ariko nanone twibutsa n'abakora bushake kugira ngo bagende babanyuraho tugenda tubibutsa kugira ngo abantu batirare nta cyorezo cya Marburg kiragaragara mu karere ka Musanze abatuye muri ako karere bavuga ko bazakora ibishoboka byose bakakirinda kuko ngo COVID-19 yabasigiye amasomo akomeye Mbarushimana Pio i Musanze turacyari kuri iyi ngingo umuyobozi ushinzwe ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Dr Jean Damascene yamuremye avuga ko abakize indwara ya Marburg ndetse na mu miryango yabo bahabwa ubufasha bujyanye n'ubuzima bwo mu mutwe uretse abo baba bitabye Imana turimo turabona n'abantu twavuye hanyuma abo bantu bagakira rero ni ukuvuga mbere y'uko ajya mu muryango dusura uwo muryango urumva ko ni wa muryango n'ubundi nubwo yakize kuva yajya yafatwa na kiriya cyorezo babaye nk'abahungabana uko birimo bigenda bigaragara kuko abenshi baravuga bati n'ubundi turabizi ko atazagaruka ugasanga barangije gukora ikiriyo cy'uwo muntu ibyo bintu nabyo ni ibintu bibashira hasi ugasanga n'amakuru ntibayemera tibemera ko wa muntu koko yaba yaragikize no kuvuga ko umuntu yakize agomba gusubira mu muryango nitwe tubikora n'abaganga babikora kandi nabo baganga n'abaganga nyine bari muri team ibishinzwe bagomba kujya kubibwira umuryango benshi ntibarimo kwemera bavuga bati nubundi bwabwo bwari barimo bugatuma bahora bumva yuko umuntu azabanduza ni ngombwa rero ko tujyana n'uwo muntu tukanamuherekeza tukamugeza mu muryango tugakora inama n'umuryango ndetse n'abaturanyi igihe turi kumwe nawe tubatu twambaye nkuko twambaye gutya nta bya bindi byo kwirinda kubera ko ni twewe tugomba kwemeza ko uwo muntu yakize kabone niyo igihe turimo tumusezera turamuhobera tuti rwose ukomere bakabibona hanyuma noneho tukababwira tuti umuntu yaje murabona ko tuzanye ni wa wundi nta kibazo rwose yarakize mubane nk'uko mwabanaga bisanzwe kubera ko yakize nk'undi muntu wese murabona uko ameze ubwo biba byerekana ko umuntu yakize ariko turakomeza nanone tugakurikirana wa muntu na wa muryango kugira ngo turebe aho bigeze nanone kubyerekeye ayo mafamiye kubera baba barahungabanye ntabwo turimo kuvuga ngo nubwo yagiye mu muryango ngo birahagije ni ukuvuga ngo tugomba byibuze buri muntu kujya muri muryango tugomba guhura nawe niba ari umugabo tugahura nawe n'umugore buri cyumweru na agera ku ivuriro rimwegereye aho hari umubisikologe cyangwa se undi muntu wize ibyo gufasha abantu bafite
ibibazo byo mu mutwe kugira ngo turebe niba ari nta kibazo cy'imitekereze baba bafite gishobora kuba intandaro yo kuzatuma bagira ikibazo cyo mu mutwe. Nk'uko mubizi ibihe ngibi bituma abantu bacikamo igikuba. Niyo mpamvu rero twebe mu rwego rw'ubuvuzi twabwira Abanyarwanda ko bahumura kubera ko icyorezo twarakimenye, kandi Abanyarwanda cyangwa se abaganga barimo barahangana nabyo. Twatangiye no kubona imiti, ibyo wenda nabyo ni byo umuntu yatangariza ngira ngo mwumvise ko n'inkingo zatangiye kuboneka. Rero ikirimo kigaragara ni uko abandura batangiye kuba bakeya. Nk'uko mwabyumvise dutangiye no kubona abantu tuvura bagakira n'abitaba Imana barimo baragabanuka. Duhindure ingingo tubabwira ko abaturage hirya no hino mu gihugu bakeneye mubazi z'umuriro w'amashanyarazi bavuga ko batunguwe cyane no kuba bari gusabwa icyemezo cy'uwize iby'amashanyarazi mu gihe bakeneye gushyira uyu muriro mu nyubako zabo, ibi bizwi nka installation. Jean Paul Turatsinze afite ibindi kuri iki kibazo. Hirya no hino mu gihugu hagenda hubakwa inyubako z'amagorofa zo guturamo ndetse n'izihuriramo abantu benshi. Kugira ngo hashyirwemo umuriro w'amashanyarazi, umuturage yatangaga icyangombwa cy'ubutaka ndetse na fotokopi y'indangamuntu agahabwa mubazi. Nyuma kumvikana n'uwashatse ubona afite ubushobozi bwo kuba yamushyiramo amashanyarazi mu nzu, ibizwi nka installation. Kuri ubu bavuga ko batunguwe no kuba bari gusabwa icyangombwa cy'uwabyize ahabwa n'urwego ngenzuramikorerura. Kandi icyangombwa cya fotokopi irangamuntu nanga n'icyangombwa cy'ubutaka ba makashi pawa. Ni ugukora ibishoboka byose bakareba niba uko umuntu yari kwestinze, niba izo nabo bahamagaza hanze ari nkeya bakareba uburyo bakongera izo mbaraga zikaza ari nyinshi. Kuko umuntu kuba afite yarapurayize kashi pawa afite inzu ye ikamara hafi amezi atanu inzu ibararanye atarabona kashi pawa zirahari cyangwa zifite ibibazo zirimo amadeni kubera ko ari utubazo turimo imbere bananiye gukemura, uragenda uzagaruke te n'ugashiduka banaje bakagufata fayine nini bakaguteka no kuhita uyishyura. Ushaka icyangombwa cyo gufata kashi pawa wajyanaga icyangombwa ukadepoza, wamara kudepoza kuri rege bakazaguha igisubizo. Nafataga umuntu uwo ari we wese akagenda akasitara inzu y'umuntu, kandi uwo muntu ushobora kuba utamwizeye neza ejo ashobora kugira ikibazo inzu ikangirika. Akaba afite diporoma afite n'ubushobozi bwabyo biba byiza cyane. Urumva niba batanga icyemezo cya rura hari abo bikora batarize batarabyize, rura izaguha icyemezo ruko wize. Ku ruhande rw'abahawe ibyangombwa bemera kuba bashyira umuriro w'amashanyarazi mu nyubako zitandukanye, bavuga ko iki cyemezo kije ari igisubizo mu guca akajagari kagaragaraga mu bakora mu mashanyarazi. Imbogamizi zabaga zirimo ni uko iyo ukoze biriya bintu ukoze zire installation utarabyigiye, icyo kibazo bitera ikibazo ko iyo habaye ikibazo muri maintenance cyangwa uje gusana ku kibazo cyaba cyabaye aburaho ahera naho arangiriza, mbese ugasanga ni ikibazo. Ingaruka bigira ni uko icyo gihe urumva nta mategeko aba yakoreshejwe imyubakire, ikindi kandi nyir'inzu ntago aba yizeye umutekano w'inzu ye. Icyo rero ni byiza cyane iyo ikozwe n'umuntu wabyigiye ubifitiye ubushobozi ubifitiye uburenganzira cyangwa uri licensed n'urwego rubishinzwe arirwo rura. Ibyo rero numva ko byafasha cyane mu mikorere muri installation mu bijyanye no kubahiriza amabwiriza y'imyubakire. Urumva niba hari ababivunikiye, niba hari abagiye kubyiga, mbese bikaba byakorwaga n'abatarabyize, bikaba bitera ingaruka n'abaturage. Urumva nta mutekano w'imyubakire yabo baba bafite. Numva ko icyo gihe n'ababikora baba bafite safety ko bizabagirira akamaro. Abari basanzwe bakora mu mashanyarazi mu kuyashyira mu nyubako zitandukanye badafite ibyangombwa bitangwa na rura bavuga ko bataramenya uburyo babibonamo, ndetse bagasanga ari ukubakumira gukora uyu mwuga. Ku bwanjye ndumva bahera mu batekinisiye babahugura kugira baba ni bari basanzwe n'ubundi bafite babahugurira kugira ngo bajye muri iyo rura babashe kubona bya byangombwa. Ikigo cy'igihugu cy'ingufu REG
kigaragaza ko hafashwe iki cyemezo hagamije kurwanya inkongi z'umuriro zigenda zibasira inyubako. Umuyobozi ushinzwe gukwirakwiza amashanyarazi no kuyabungabunga ku miyoboro migufi mu kigo gishinzwe ingufu REG, Fred Kagabo, avuga ko yari umwe mu myanzuro yo kugabanya inkongi z'umuriro w'amashanyarazi zigaragara hirya no hino zitewe n'ubumenyi buke bw'abakoze installation cyangwa ibikoresho bakoresheje bituje ubuziranenge. Twirinde inkongi z'umuriro kuko twaje kubona ko kenshi bituruka ku ma installation atameze neza, kenshi wakurikirana ugasanga byakozwe n'abantu batabifitiye uburenganzira cyangwa batabifitiye n'ubwo bumenyi. Inzu z'abantu zigashya mujya mubona inkongi zo mu dukiriro mukabona ahantu abantu bakoreraga yenda ari isoko ukabona irahiye bigatera ibihombo byinshi ndetse rimwe na rimwe bigatwara n'ubuzima bw'abantu. Ibyo rero rimwe mu kubihagarika cyangwa mu ngamba zimwe zo gukumira izo nkongi ni byiza ko dutanga amashanyarazi ameze neza, ariko noneho n'uyahaye estrazika bikoze neza yarakozwe n'umuntu ufite ubumenyi kugira ngo turebe ko twagabanya iki kibazo cy'inkongi z'umuriro. Urutonde rw'abemerewe gushyira mu nyubako umuriro w'amashanyarazi bemeye n'urwego ngenzuramikorere RURA ruriho abagera 209 bo hirya no hino mu gihugu ari no bafite ibyangombwa bibemerera gukora aka kazi. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Urakoze cyane Jean Paul. Urwego rw'umuvunyi ruragira inama abaturage bagiranye amakimbirane kujya biyambaza uburyo bwo gukemura ibibazo hatisunzwe inkiko cyangwa se byiswe alternative dispute resolution, kuko ngo bunafasha kugabanya ibirane by'imanza mu nkiko. Kwigira Isa afite ibindi kuri inkuru. Mu mwaka wa 2022 guverinoma y'u Rwanda yashyizeho politiki y'uburyo bwo gukemura ibibazo by'amakimbirane hatisunzwe inkiko. Ni politiki iteza imbere uburyo bwo kubona ubutabera bwihuse kandi budahenze. Bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali barimo bavuga ko kuyoboka ubu buryo byaba amahitamo yabo aho kugana inkiko. Bituma nyine umuntu adatakaza akazi ke yirirwa yirukanka asiragira amafaranga umurimo wagakoze, n'ubwerega waba uri umukene utajya mu kazi ariko ubu ufite ibindi wagakemuye mu rugo. Ushobora kumara ukwezi cyangwa kumara amezi abiri cyangwa ukamara n'umwaka ufite ikibazo kitakemutse. Nge numva ko kunga ibyo byamba byiza mutajya mu nkiko. Bagiye nyirwa bagiye guteza indifa cyangwa se guteza indi rwaserera yo kuzamuka mu nzego zindi. Akunya nakumva ko kunga ibyo byari byo byiza. Wenda ashobora gutakaza igihe cye cyangwa bakamara umwaka bikiri mu nkiko bitarabonerwa umuti cyangwa bitarabonerwa igisubizo. Icyiza rero mba nuko umuntu yakuyunga n'undi. Mu itegeko rigenga urwego rw'umuvunyi harimo ko rushobora gukemura ibibazo by'abaturage binyuze mu buhuza. N'inshingano umuvunyi mukuru Nirere Madeleine avuga ko zirimo gutanga umusaruro kuko hari abari bafitanye amakimbirane bafashijwe kumvikana. 23 kugeza 24 mu kwa karindwi twakemuye ibibazo cyane cyane bikomoka ku isaranganya n'abandi bagiye baburana bagatsindira ubutaka ariko butuyeho abantu benshi. Hari ibihuza dukora hagati y'inzego za leta n'umuturage. Nk'urugero ya Rwanda Revenue yari yafunze uruganda kandi abaturage bagomba kwishyurwa. Uruganda rwafatiye ibyo bagemuraga y'abaturage, inganda zirafungwa n'amakonti y'uwo muntu arafungwa. Tuza kubumvikanisha Rwanda Revenue ifungura amakonti y'uwo muntu, ifungura n'uruganda kugira ngo zakomeze akore yishyura abaturage. N'umuturage wari watsinze urubanza asanga imodoka ya Rwanda Revenue yaragurishije kandi yatsinze, hanyuma tubumvikanisha ku gaciro baha uwo muturage kugira ngo yishyurwe. Umunonozi Charles uhagarariye inyungu za Hotel Bauba ba nyirayo bagiranye ikibazo na Croix Rouge y'u Rwanda habaho kutumvikana kwishyura ubukode bw'umunara w'itumanaho warushinze mu butaka bw'iyi hoteli. Asobanura ko ubuhuza bwatumye ibibazo bari bafitanye bikemuka kandi impande zombi ngo zaranyuzwe. Baza kukwemera yuko koko bagiye mu ikosa bishyura l'équivalent y'amafaranga twabishyuzaga, dukora clôture turasinya birarangira. Uburyo bw'ubuhuza nkanjye turacyafite abaturage benshi bakibaza ko gutinda mu nkiko ariko kubona umwanzuro uboneye. Umuvunyi mukuru Nirere Madeleine ashishikariza abagiranye amakimbirane kuyakemura hatisunzwe inkiko, kimwe mu byo asanga bizakemura ibibazo by'ibirarane by'imanza bidasiba kuvugwa mu nkiko. Uyu munsi dufite ibibazo byinshi mu nkiko by'ibirarane, abaturage tubasaba yuko bakwisunga ubuhuza bakakemura ibibazo mu bwumvikane cyane cyane biciye mu muryango, kugira ngo icya mbere ni uko ubuhuza ibibazo kemuka mu bwumvikane.
Raporo y'urwego rw'umuvunyi yerekana ko kuva muri 2023 rwakoresheje ubuhuza ku bibazo 50, 36 muri byo impande zombi zemeye ko ibibazo birangira mu bwumvikane. 14 bikaba bigikorwaho harebwa niba nabyo byakemuka atari ngombwa ko hitabazwe inkiko. Kwigira isa ikigari. Tugiye mu majyaruguru mu karere ka Musanze abashoye imari mu kiyaga cya Ruhondo baravuga ko banyuzwe n'amahitamo bakoze kuko bashoye ahunguka cyane ko ku nkengero z'iki kiyaga hagiye no kubakwa undi mugi w'ubukerarugendo. Patience Ishimwe afatanyije na Oscar Nigena bafite ibindi kuri inkuru. Ikiyaga cya Ruhondo ni impanga y'icyaburera. Umubare munini w'abari batuye mu birwa byacyo bari muhi. Uretse gutembera muri ibiyaga byitwa Twin Lakes, abagera muri aka gace bashimishwa nuko baba bitegeye imisozi myinshi yo muri Musanze na Burera, harimo n'ibirunga. Maronga Dievel ni umwe mu bakerarugendo bakunda kuhasura. 8 years I know this place. When I come here, my first time was just for visit. Maze imyaka 8 nza hano hantu nahageze bwa mbere nje kuhasura. None nsigaye impaza kenshi. Mpakundira umwimerere waho n'uburyo witegeye ibirunga. Like we have amazing volcano. Iryo banga niryo ryatumye mu mwaka wa 2016 hafasha Imana Gerive uhavuka yubaka hoteli ku nkengero z'ikiyaga cya Ruhondo ndetse iramwungura. None ubu yujuje indi ku musozi witegeye ibyo byiza nyaburanga. Ni amatente ari smart, afite dusha na toilette ndetse n'amazi ashushe. Afite igitanda kiri double. Aya mahema mfite 5, ngiye kongeraho andi 3 bikaba 8, nkagira ibyumba nk'ibyo uri kubona hano nyuma yacu 2. Nkagira n'ibindi byumba biri muri cave hano hasi 3, byose kaba ibyumba 10. Ariko kugera muri 2025 nko mu kwa gatatu nzamfite ibyumba 15. Nshobora kwakira abantu nibura 30, baje abantu 2. Ntabwo harashira imyaka 2 kampani yitwa Beyond the Gore Experience yimuye imiryango ine yari ituye kuri iki kirwa kiri mu kiyaga cya Ruhondo. Ni ikirwa cyiswe Peace Haven Island gisigaye gikorerwaho ubukerarugendo bushingiye ku muco ndetse n'amateka. Nzabonimpa Theodore uyobora iyi kompanyi avuga ko ashingiye ku bwiyongere bw'abahasura bateganya kubatunganya kurushaho. RDB Rema badufashije neza, biri mu nzira nziza, turacyarindiye ko bigera aho twemererwa kuhubaka gazebo ikizu gifite ubuhumekero. Ni nk'ikibingaro kinini abo tubyinira, abo ducurangira, abo barasa intego, abo baje muri honeymoon mu kwishimira ubwiza bw'u Rwanda hanze y'amaparike y'u Rwanda baze bahishimire batifuzo baritabavaho nibimvura iguye nta kibazo. Uretse bakuze bahazi John Fisher umushoramari ukomoka mu Budage wi yahasuye mu mwaka 2019 hanyuma mu mwaka 2021 agaruka haguru ubutaka. None ubu yahubatse inzu zicumbikira abahasura zirimo niyo yise Tree House yubatse mu giti cya avoka. Hafite ibanga rikomeye cyane. Nishimira kuba nararimenye nkashora imari kandi kugeza ubu nyuzwe n'uko ubucuruzi bwanjye bumeze. Ariko kandi nkashima n'uko Perezida Kagame yashyizeho uburyo bworohereza abashoramari. Aha ni mu murenge wa Gashaki by'umwihariko mu mudugudu wa Musekera. Kirimo kuvugwa muri ino minsi muri kano gace n'uko n'imirima yose iri hano hasi ikora ku kiyaga cya Ruhondo, ukagenda ugataruka amahoteli ari hariya hakurya ukajya mu mudugudu wa Butati, hose haguzwe n'umushoramari ugiye kubaka umujyi. Umuyobozi w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudie avuga ko agiye kubakwa umujyi ufite agaciro ka miliyoni 300 z'amadolari ya Amerika. Ubu turafite umushoramari wamaze kuhagura ubutaka bwa miliyari 5, arimo aratubwira ko ashaka kuhashora kuhubaka umujyi uzatwara miliyoni 300 z'amadolari, nubwo ngo ni miliyari 350. Abaturiye inkengero z'iki kiyaga bavuga ko batangiye kumva icyanga cy'agaciro gace batuyemo gafite. Umuntu utuye hano isaha ku isaha ntagabura amafaranga. Ni ukuri abaturage baragurirwa, abashaka gukora bagashaka akazi bakaba amafaranga. Baraza tukumvikana, nta n'uwo bashyiraho puresha, kandi baguha amafaranga wifuza. Erega abandi n'amafaranga ni ukuyabara ku biro, ntagira ngo nta mafaranga wabara no mu ntoki ukayarangiza. Ubu natwe tumaze kumenya ko inote uyibara ku kiro, kamenya uti miliyoni ni ikiro. Iyo baguhaye nk'ibiro 10 rero nawe urumva ibiro 10 by'inoti, nawe umva amafaranga ari mu nyine. Icyakora kugera muri aka gace k'amahoteli biracyagoranye. Benshi basaba gukora urugendo rw'iminota 15 banyuze mu kiyaga kuko umuhanda uhahinguka wangiritse. Ubu kuva ku muhanda principal kaburimbo
ugera hano ni birometero 16. Ni ukuvuga ngo wawinjire Kivuruga uvuye Musanze aho bita Konkaseri kugera hano ni birometero 32. Kugeza ubu ngubu abatugana binubira imiterere y'umuhanda ni mubi, ni mubi at all. So rero twebwe tutamutse tubonye umuhanda abakerarugendo batugana bakwiyongera. Birababaje rero kuba ugiye gusura ahantu ugatanga ibihumbi 100 by'imodoka, ni urugero uraryamira ibihumbi 40. Urumva haba hari icyo cya accessibility, icyo cyo kuhagera gica intege abantu benshi badafite ubushobozi bwo ku rwego rwo hejuru. Umuyobozi w'Akarere ka Musanze Nsengimana Claudie avuga ko ari gukorwa ubuvugizi kugira ngo ibikorwa remezo bibura bihagezwe. Twahoze tuganira ejo na CEO wa WASAC ko agomba no kugezwa yo amazi kugira ngo uwo mujyi ugiye kuhubakwa uzabashe kuba ufite bya bikorwa remezo birimo umuhanda, birimo amazi. Bivuze ngo rero dukeneye ko hari ahantu hagezwe umuhanda wa kaburimbo, birimo rero nabyo bimwe mu bibazo bikeneye gukorerwa ubuvugizi nyakuwa gavana. Kugeza ubu ku nkengero z'ikiyaga cya Ruhondo hamaze kugera hoteli 3 n'inzu 2 zicumbikira abantu homestays. Patience Ishimwe mu Karere ka Musanze. Tuve mu Karere ka Musanze tujye mu Karere ka Nyagatare. Abahinzi b'umuceri mu gishanga cya Rwangingo bo baravuga ko bari guhura n'igihombo baterwa n'uko iki gishanga bakora mu buhinzi bwabo bw'umuceri ubu kidatunganyije, bagasaba ko cyatunganywa. Ibindi kuri iki kibazo reka tubibaze Valence niyo nkuru. Intandaro yo kwangirika kw'iki gishanga ngo ni umuyoboro cyangwa kanadi yari yarubatswe mu nkengero zacyo yabaye nto ku buryo kuri ubu itagifite ubushobozi bwo kuyobora amazi yari mayi imvura n'andi abo mu rugomero rw'ahitwa Mugera rugaburira iki gishanga. Kanari bari bahashyize ni nto cyane, nta ngufu ifite zo kuba yafata ayo mazi. Urebesheje ijisho hari hamwe iyi kanari yuzuyemo itaka, ahandi imeramo ibyatsi bivuze amazi gutambuka. Ibi ngo bigira ingaruka ku bahinzi kuko mu gihe amazi yabaye menshi yiroha mu mirima yabo ikayangiza. Kubera ko hari igihe imvura izari nyinshi kura amakanara afata ya mazi atemba ava mu misozi akahita ajya mu murima, ndetse n'ugerageje gukora drainage aburaho ashyira ya mazi yakamuye. Turuzurirwa imyaka yabiri hejuru igapfa, n'iyari iri mu butaka mo hasi ikabura ntizamuke. Cyaduhangaje cyane kuko niyo imvura yabonetse, uretse nk'ubu ngubu izuba ryavuye ni imvura yabonetse ayo mazi nayo aruzura akaza mu mirima, cyaba igice cyepfo kikuzura no hagati ugasanga ahantu haretse amazi. Hegitari 600 muri 900 zigize iki gishanga cyose nizo ziri ku ruhande rw'Akarere ka Nyagatare mu mirenge ya Katabagemo na Karangazi. Abahinzi barimo nabo barizwa muri koperative ikorera ubutubuzi bw'imbuto muri iki gishanga bagaragaza ko nibura hejuru ya 40% by'ibice bikigize byamaze kwangirika, bagasaba ko hagira igikorwa. Tubonye nanone iyi kanari nibura bakayikora neza, amazi yajyamo akakomeza ntagiye mu butaka ngo yongere narenge ubutaka. Ibyo byadufasha. Uretse aya mazi arenga imiyoboro ngo hari n'andi ava mu buhumekero bw'iki gishanga cyangwa buffer zone akangiza imyaka y'abahinzi. Umuyobozi w'Akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague avuga ko aba bahinzi bashonje bahishiwe kuko bitarenze umwaka utaha w'2025 imirimo yo gutunganya iki gishanga izaba yamaze gutangira. Dufite undi mushinga wa SIDAT ugiye kudufasha kuvugurura ibyanya bitandukanye by'ubuhinzi hano mu Karere kacu ka Nyagatare, hakaba harimo n'iki cyanya cya Rwangingo. Mu byo bazakora iki cyanya cya Rwangingo ngira ngo mwarimu bivuzeho yuko imvura yabaye nyinshi n'ubundi haba umwuzure, hazabaho kukivugurura mu buryo aya mazi atazongera kwangiriza abahinzi. Ariko icyo twababwira ni uko turimo turakorana na SIDAT, ntabwo izatinda. Baratubwira yuko umwaka utaha ibikorwa byabo bizaba bitangiye. Uretse hegitari 600 ziri ku ruhande rw'Akarere ka Nyagatare zihingwamo ibigori, ibishyimbo na soya, izindi hegitari 300 ziri ku ruhande rw'Akarere ka Gatsibo zihingwamo umuceri. Uretse iki gishanga ku bufatanye n'umushinga SIDAT hari na gahunda yo gutunganya ibindi bishanga byangiritse mu Karere ka Nyagatare birimo n'igishanga cy'umuvumba. Valence niyo nkuru, Televiziyo y'u Rwanda mu Karere ka Nyagatare. Arakoze cyane Valence niyo nkuru, ni nawe kandi dusoreje amakuru yacu y'aka kanya. Reka mbashimire cyane mwebwe mwayakurikiye, ariko mbararikire andi makuru turi kubategurira. Turaza kubagezaho mu kanya ku isaha y'isaa 2. Njye ndi Fiston Felix Habineza, mukomeze munogerwe na gahunda za Televiziyo Rwanda.